Alhamdulillah turacyakomeje isomo ryacu dusabira imwemana Muhammad sallallahu wasallam alayhi cyane ko ni byiza ku munsi w'ijuma kugena igihe isaha cyangwa se amasaha abiri ukicara usabira imwemana Muhammad sallallahu wasallam alayhi iyo bikoze utyo tukfahamaka ibibazo wikoreye amakuba yose ufite Allah subhanahu wa ta'ala arabikemura wa tughfar dhanbak ukanabarirwa n'ibyaha byawe kuri iyo mpamvu rero tugire tuti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad bagaragu ba Allah bayisilamu bavandimwe nkuko twarimo turebera hamwe ku bigendanye n'isengesho turebera hamwe inkingi z'isengesho turebera hamwe amategeko imigenzo umuyisilamu yakora mu isengesho ahangaha rero tugeze ku isomo ryitwa al haraka min ghairi jinsi sala muvoma umuyisilamu ashobora gukora ziri hanze y'isengesho rimwe na rimwe zikaba zakwangiza isengesho rye cyangwa se rimwe na rimwe izo muvoma zikaba zemewe urugero umuntu ashobora kuba yakomanga wegereye umuryango ukaba wawufungura cyangwa se ukaca ukaba wacana itara cyangwa se ugacana kirimatizeri izo muvoma ntabwo zangiza isengesho umwana ashobora kuza arimo kurira ukaba wamuterura izo muvoma ntabwo zangiza isengesho ariko ko wazikora nta mpamvu ari uburyo bwo gukina ukina n'inzara zawe cyangwa se wikuruguta mu matwi cyangwa se ukora mu mutwe n'ibindi byose bigendanye no kuba wakina mu iswara icyo giswara yawe ibipfuye ariko mbere yuko ibi ngibi tubirebera hamwe rikadusome aya za Qur'ani aho Allah subhanahu wa ta'ala yatatse ababemera amana bakora isengesho neza agira ati qad aflaha almu'minun baratsinze cyangwa se bafite umunezero ahanga kuri isi bafite intsinzi ku munsi w'imperuka abo ngabo bagandukiye uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala Allah igisingizo cya mbere yavuze kuri ababemera amana yagize ati alladhina hum fi salati mukhashi'un babandi mu masengesho yabo bagira kwibombarika babandi mu masengesho yabo bagira kwibombarika kwibombarika ni gute rasul sallallahu alaihi wasallam rimwe jibril alaihi salam yaramubajije ati mal ihsan ni gute umwemera amana yatunganya igikorwa cye rasul sallallahu alaihi wasallam aramusubiza agira ati anta abudallah no gukorera allah no gusenga imana ka annaka taraho nkaho ureba Allah subhanahu wa ta'ala no gusenga imana nkaho yireba yani igihe uhagaze imbere y'imana ukumva ko Allah subhanahu wa ta'ala umureba fa in lam takun taraho wakumva ko utamure wakumva ko atakureba fa innahu wakumva ko utamureba fa innahu yaraka niburamo kimwe ukumva ko Allah subhanahu wa ta'ala akureba kuri iyo mpamvu rero umwemera amana asabwa kwibombarika mu masengesho ye Allah subhanahu wa ta'ala avuga ibi bisingizo by'abemera amana bazajya muri aljanna qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salati mukhashi'un abazajya mu muriro bo fa na'udhu billahi min dhalik impamvu zatumye bajya mu muriro muzumve Allah subhanahu wa ta'ala namara gushyira ba inkozi zibe mu muriro dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yawuturinda abamalayika bazabaza bati ma salakakum fi saqar niki kibateye kwisanga muri uyu muriro bazavuga bati lam nakum minal musallin ntitwajyaga dusari aha ngaha li salatihim khashi'un amasengesho yabo bayibombarikagamo noneho bakomeze bagira bati walam nakun nut'imu almiskin kandi kindi nitwafashaga abakene nahangaha mubemera mana li zakati fa'iluna batangaga amaturo yabo batangaga zakka batangaga ibiryo bakagaburira abakene bafashaga abatishoboye noneho bagakomeza bagira ati wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin ikindi twakinaga nabakina twagiraga imikino myinshi twabagaho mu buzima bw'imikino ariko ahangaha mubemera mana Allah subhanahu wa ta'ala bazavuga ati walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun naba bandi imikino bayigize gake mu buzima bwabo cyangwa se iyo babonaga imikino bayiteraga umugongo kuri iyo mpamvu dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abangaba muri aljanna aturinda kuba muri abangaba bo mu muriro bagaragu ba Allah bayisilamu bavandimwe awwal ma yuhasibu bihi yawm alqiyama as-salah igikorwa cyambere Allah subhanahu wa ta'ala azabarura mbere y'ibindi byose ni isengesho kuri iyo mpamvu rero turasabwa kuritunganya muvoma nyinshi igihe umuntu ari mu isengesho izo muvoma zikaba nta kamaro zifite kureba ku ruhande gukina n'inzara gukina n'imyenda iyo bibaye byinshi kugeza ubwo umuntu yakubonye abona usa nkaho utari mu isengesho icyo gisengesho ryawe riba ripfuye ariko iyo muvoma zibaye nkeya urugero nko kuba wareba ku ruhande bigucitse cyangwa se kuba wareba hejuru bigucitse cyangwa se kuba wakina n'inzara zawe gato icyo gihe ntabwo byica isengesho ahubwo si byiza umwemera amana kuko agomba kwibombarika mu isengesho rye nam naho alharakat nyasira zimwe muri muvoma zemewe umuntu aramutse ari mu isengesho urugero nko kuba wafunga umuryango kuba waterura umwana kuba
wavuze inzogera kuba wacana mukayafu ibikorwa nk'ibyo ngibyo byo ntabwo bibujijwe kuba umuyisilamu yabikora igihe ari mu isengesho igihe bikenewe dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gutunganya amasengesho yacu.